I Kigali, umusinzi yatse umusekiriti imbunda agamije kuyimurashisha, abanyerondo banga gutabara bayabangira ingata ngo ntibamushobora. I Nyabugogo, isindwe ryatumye ashaka kwambura imbunda umusekirite, bimuviramo kubitwiza akabwana, abanyerondo bamaze kwirukanka kari cyane. Umusore w'umurenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge yanyweye inzoga nyinshi zitujuje ubuziranenge, arangije arasinda, atangira guteza umutekano muke, ndetse ahita ajya kwaka umusekirite wari urinzi ahantu haparikwa imodoka imbunda, bimuviramo gukubitwa izakabwana. Ibi ngibi byabereye mu kagari ka Tetero gaherereye mu murenge wa Muhima ku mugoroba wo kuwa mbere tariki ya 29 Kamena 2026. Abatangabuhamya babwiye ikinyamakuru kuri Times ko uyu musore yiriwe anywa inzoga zitujuje ubuziranenge, ndetse nyuma yo gusinda atangira kwiyenza ndetse no gukubita buri muntu wese bahuriraga mu nzira. Bavuga rero ko yaje kujya ruguru y'igorofa ryitwa Materine, ahantu harindwa n'umusekirite ufite imbunda, maze batangira kurwana ashaka kuyimwambura, ariko abaturage bari bari aho hafi bahita bamufata, ndetse bamwe muri bo baramukubita cyane bikomeye. Umusore watanze ubuhamya witwa Isange yagize ati: "Yari yasinze cyane, yaje anatangira kwiyenza no gukubita buri muntu wese bahuraga. Nyuma nibwo yagiye ashaka kwambura imbunda umusekirite urinda hariya ziriya modoka zihagaze, maze nawe amubera ibamba, abaturage bari bari aho ngaho baramufata, batangira kurwana mu buryo bukomeye cyane." Undi nawe kandi agize ati: "Ubanza atari inzoga gusa nyweye, ahubwo harimo n'ubundi burwayi." Ati: "None se wari wabona umuntu ushaka kwambura imbunda ushinzwe umutekano? Ahubwo agize amahirwe azabikore nk'umupolisi cyangwa se umusirikare, urebe ko adahita amurasa." Yakomeje avuga yuko yatunguwe cyane n'uburyo abanyerondo bakorera muri uwo murenge wa Muhima bananiwe gufata uyu musore kugira ngo adakomeza guteza umutekano muke, ahubwo bakayabangira ingata bavuga yuko yabarushije ingufu. Umukecuru ucuruza mu isoko ry'abahoze ari abazunguzayi ry'uwitwa Deo yabwiye ikinyamakuru ko Leta y'Imuzi ko babangamiwe cyane n'inzoga zitujuje ubuziranenge zigaragara muri aka gace, ndetse ubuyobozi bwagakwiye rwose gukoresha imbaraga kugira ngo zihacike burundu. Yagize ati: "None se ugira ngo ibyo byose si ukubera utuyoga tuba hano aba yanyweye? Zamuka haruguru haba indaya, urebe inzoga ziri kunywa nawe urumirwa." Ni mu gihe kandi ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima bwabwiye ikinyamakuru ko Leta y'Imuzi ko bugiye gukurikirana kino kibazo cy'abateza umutekano muke muri kano gace kugira ngo bugishakire umuti urambye, ndetse ntibizongere kubaho ukundi. Naho bitabaye ibyo rwose, abasinzi bazamara abantu. Ngaye ngo korenga ibyo biri mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge, mu mujyi wa Kigali ahazwi nk'i Nyabugogo. Mbabwira ni karagace mingi n'isoko y'amakuru mwumvaga, nawe njye bagezweho nitwa Munyabari Obedi nk'uko bisanzwe. Obi Time News.